ari indirimbo abadamu bajyaga baturirimbira umudamu wa rubavu aduga ngo ndandambara kuri ibyo rero kuri ibyo uyu munsi utwibutse iyo nzira ndandambara ndandambara yande rugoba ndandambara yande rugoba yarinze Kagame izandinda ndandambara yande rugoba hoya ndandambara ya Nsabimana Leonard murakoze cyane Nsabimana Leonard kabisha muzinga ndandambara iyi ndirimbo iyo uyumvisha abantu bayicuranga ahantu hatandukanye ubwawe wiyumva ute bitewe na n'igihe wafashe uyandika kugeza ubwo igiye hanze abenshi bayimenye cyane mu matora yo muri 2017 yewe yo numvishe bayikoresha nge bimereza ibyishimo kuko nta gisa nko kumva product wakoze iri gukoreshwa mu gihugu hose ahantu hagiye hatandukanye afite bikatuma numva ngize ishema ry'uko abanyarwanda bari gusubizwamo imbaraga n'icyizere cy'uko nta ntambara yabatera ubwoba kubera ko iri gutanga message nifuzaga ko yatanga yego ariko se uyandika muri uriya mwaka ni indirimbo yamenyekanye cyane mu matora wicara ugahindura amagambo ni indirimbo abantu benshi barasanzwe bazi ako ntushyiraho amagambo avuga ku mukuru w'igihugu tekereza ubu cyaje gute abantu bazi amategeko y'indirimbo indirimbo ni indirimbo ibifite chorus ifite n'ibitero rero nkusoyeho gatoya ira ntabwo ari indirimbo yari chorus ubwo rero ira chorus amateka ari chorus yamwumva amakorasi nka zanzakagendana wadutuye imitwaro yaduhetamishaga n'izindi korasi zigiye zitandukanye nazirananambara ayo yari amakorasi asanzwe azwi abantu bazi ariko yaturutse he ari amakorasi yaturukaga mu masengesho mu byumba by'amasengesho abantu bagayatera babikoreshejwe n'umwuka wera umwuka uri kwamanuka bagahimba mu buryo nyine butunguranye ikorasi gahita imenyekana kugeza iyi saha nta muntu uramenya ngo ari amakorasi n'ayandi kuko n'amakorasi yavaga mu buryo bw'umwuka so rero ubwo twagendaga nkako dukurira mu rusengero wenda mpite nsubiza ikibazo mwambajije iriya korasi nayiteraga ku rusengero rwacu aho naririmbaga ndetse ngeze no mu myaka 13 14 15 yagendaga ikoreshwa ahantu hagiye hatandukanye n'izo zindi korasi ubwo rero kugira ngo wayiririmbaga gute icyo gihe baririmbaga mu buryo busanzwe bakwateraga bavuga ati nta ntambara ntera ubwoba yarinze Danieli cyangwa se yarinze Gideoni kubera amateka yabo bagabo muri bibiliya abantu bose barayazi Danieli mugobo rw'intare uburyo imana yamurinze intare ntizamurya kubera imbaraga z'imana ubwo rero njyewe ubwo kuko nari myizi nanjye icyo gihe muri za 2012 14 na 15 indirimbo ubundi nayanditse 2015
nahindi nanjye mu bundi buzima butari bunyoroheye ariko numvaga muri njye nkeneye kwibera umuhanzi tu butakoroheye gute struggle ubuzima nyine butari bwiza nyine kwa kundi kuntu umuntu akura abari ari mu buzima adafite ubushobozi buhagije ari mu buzima bubi nyine na urabyumva so none nkajya ntangira kwegera abanyamakuru iwacu ku Gisenyi ari Rubavu nasohoye ibihangano byinshi bitandukanye mbere yandirimbo abanyamakuru naziza nko kuri za radio CD zanjye bakazica hari umunyamakuru deje ubu ngubu we nta nubwo akiri n'umunyamakuru we CD zanjye yashyinga ama CD yanjye nk'icumi nageza kuri radio bakaca ama CD yanjye nkakomeza sincikira nge sincikira intege irandirimbo ndavuga atariko numvaga amakuru muri 2015 ko mu Rwanda hazaba amatora 2017 ubwo njyewe ndizigamira nk'uko umuntu ahembwa amafaranga akavuga ati ebana ntabwo nzi ukuntu ejo bindi bizagira reka mfate ibihumbi ijana mbe mbibitse kuri konti niwe ndeje ubundi nzaraburiza urumva aya mafaranga nabare indirimbo nanditse rero 2015 ariko ushingiye kuri ya korasi waririmbaga nshingiye kuri ya korasi twaririmbaga mu rusengero tukiri abana ikorasi yagendaga nyine abantu bayiteraga abantu bagasimbuka mu birere mu rusengero noneho nanjye ntekereje icyo gihe naratekerezaga ntekereza none ku mateka y'igihugu cyanjye urumva amateka y'igihugu cyanjye abanyarwanda bo barayazi kurusha abantu abo hanze burya amateka y'igihugu cyacu abanyarwanda twe nitwe tuyazi cyane kurusha abanyamahanga ubwo ruko nagendaga ntekereza iyo ndirimbo nkatekereza amagambo yarimo n'amateka yayo muri bibiliya nk'uko perezida yabivuze ari kurahira muri 2018 ko ari umunyarwanda ahinduye iyo ndirimbo avanye ku gitekerezo kuri kurasi yo mu rusengero ubwo nanjye nyine naratekereje icyo gihe ko bazamamaza ya perezida Repubulika numvaga n'ibintu biri kuvugwa ngo ubuyobozi bw'ahangaha ubwo nanjye mfata iyo kurasi ndayandika mu rwego rwo kwizigamira ntegereje ko uwo mwaka ugera 2017 w'amatora ubwo indirimbo ndayandika ariko nyandika ngendeye kuri kurasi mvanamo Daniyeli nshyiramo nyakubahwa perezida wa Repubulika izina rye rya Paul Kagame ndisimbuza Daniyeli ndisimbuza na Gideon impamvu namaze nanabicekinga kuko nta korali n'imwe mu Rwanda yigeze ikora ivugurura iyo korasi ngo yigire indirimbo ntayo nagiye gusacinga kuko ni copyright yawe ni copyright ni ibintu natekereje ndabyandika mbihimbira ibitero hanyuma indirimbo ndayandika ndayibika icyo gihe rero bigeze igihe cy'amatora cyangwa kigeze twihuse nago ndatinda cyane uburyo nago ndatinda igihe cy'amatora kigeze rero 2017 nibwo nitabiriye amarushanwa nitabiriye amarushanwa y'abantu bazaririmba ku kibuga cya Mudende mu karere ka Rubavu ari naho His Excellency Paul Kagame yaje kwiyamamaza bwa mbere 2017 ariko njyewe nitabiriye amarushanwa y'abantu bazahitwamo bazaririmba ku kibuga cya Mudende indirimbo ndayizana nayo nayirikodinze muri studio nyifite audio yayo ndayipresenta indirimbo bayumvishije bayishyira mu byuma ubwo nitabiraga nyine iyo competition bayishyize mu byuma mbona abayobozi batangiye kwikangaho nga ndandambara kuko nakoresheje tekinike sinaririmba nta ntambara nk'ibisanzwe ngiye nkoresha ururimi shami rwanjye kavukire rwo ku Gisenyi hariya rwitwa ikigoyi sinarimbye nta ntambara ngiye nkoresha tekinike n'abati kugira bino bintu bibe nk'ibintu biremereye bigira imbaraga reka nkoreshe umwimerere kuko hirya umuyu muntu avuze ikigoyi ku muntu utakizi uba wumva ari ibintu biri fana ukuntu noneho nshyiramo ikintu bita ijambo ntandinduramo nda ndirimba ndandambara ariko nkoresha ijwi riremereye kuko niri ijwi nkoresha wumvisha ibihangano byanjye bya nyuma ntabwo ari ryo jwi nkoresha mu bihangano byanjye narikoresheje kuko nakundaga umuhanzi bita Joseph Chameleone kunaririmba numvaga ibihangano byo nkumva nari yajwe akoresha nkumva ni ibintu byiza cyane navuga atariko wakorana ndirimbo mu jwi riremereye rimeze nk'ijwi ry'abasirikare bari gukanga abantu kabisa bari ahantu baba mbese ijwi rimeze ukuntu ubwo niho nahise nkora iriya ndirimbo ndirimba ndandambara yandera ubwoba mvanaho nta ntambara yantera ubwoba yarinze Daniyeli mbikuraho yarinze Kagame njya muri studio ndabikora indirimbo irasohoka bayumvishaho ngo narindi kwitabira amarushanwa mbona abantu abayobozi batangiye kwikanga bari kwibaza kuri iyo ndirimbo imbarangije barambye ati okay it's okay bambye ati ni sawa nsohotse hanze umuyobozi umwe ari umuyobozi wampamagaye ntazi ntabwo nzi ngo ninde arambwira ati none se indirimbo wayitekereje gutati njye indirimbo nayitekereje kuva 2015
nanjye nayinje kugira ngo ndebe ko nabona amahirwe y'abantu bazaririmba hariya imudende presidage kuko nanjye nifuza ko indirimbo yazamwamamaza nanjye nkazitabira nk'abandi bahanze kuvuga amahirwe rero ntago nari nzi ko ngewe ndahamagarwa imudende umuyobozi arambye ati rero fata ndika mfate nimero zawe nzijyana Kigali nzaguhamagara ndirimbo barayijyana mu buryo ngewe ntago nari nyizi umva bari bamaze kuyihitamo bwari amahirwe yanjye ngiye mbigita nk'amahirwe ntago nje banyibye igihangano na amahirwe kuba barumvisha igihangano cy'umusoro azwi Leonard Nsabimana ngewe indirimbo bakayifata bakayivana mu ntara ikazi Kigali ndetse n'amakuru nari mfite nuko indirimbo yayisigira ku mukuru w'igihugu mu buryo ntazi ibyo ndabyita iki ndabyita ni Imana n'ubuntu bw'Imana ngiye kugeza isaha ni nabwo nemeye ko Imana ibaho kuko ngiye nago nemeraga ubundi ngiye nago nemeraga ko Imana ibaho bitewe n'ubuzima nabagamo ndarahanze mbabaye ndi mu buzima buri bugoye bya danje ariko kiragiye niho nemeye neza ko Imana burya abantu baririmba abantu bagasenga bakarira marira kagwa niho nemeye ko Imana ibaho kabisa ubwo noneho ngiye mudende icyo gihe kigeze bivuze ngo baragutoranyije banakumenyesha n'umusura gihe ubwo banturanye ntabizi umve ko banturanyije ntabizi bansezanje ko nzahamagarwa barajye baragenda nanjye nditahira igihe kigeze noneho nyirizina His Excellence araza imudende ubwo niho tugeze twihuse nibwo telefone yampamagaye imbwira ko ndagera ku muryango wa FPL ku Gisenyi nkagenda mu modoka n'abandi bahanzi baranjyana mu modoka n'abandi bahanzi ntago ntazi nari mbonye bwa mbere ku Gisenyi wajyaga ubumva kuri radio yaga mbumva kuri za radio babajyanye bajyanye bagiye kurimba ahantu hagiye hatandukanye none tuhura mu modoka tugiye kuririmba hehe ku kibuga cya Mudende aho iyo ndirimbo yanacuranze bwa mbere baranjyana mu modoka ngeze mu Mudende ku kibuga cya Mudende mbona abahanzi nari numvaga kuri za televiziyo ba Band Boys icyo gihe bari bakiri kumwe itsinda ryose rya Band Boys ubwo icyo gihe nubwo nitaga ku ndirimbo ahubwo nitaga gufata ifoto n'abo bahanzi kumi ndirimbo yakoze amabara ngewe ntabizi yacengenge ntabizi none ngewe indirimbo nkumva bari gucuranga ariko nge nkashaka Band Boys yerereye nkagenda nkafata ifoto ewandi nuza platinari nkagenda nkafata nta muhanzi wo mu Rwanda ndandambara ntafite ifoto nawe muzitegereze imbuga zanjye nta muhanzi wo mu Rwanda ntarahura nawe byose binyuze mu kwitabira biturutse kwitabira kampeni niyo ndirimbo ndandambara nuba ngo umve indirimbo ndandambara nta bintu byinshi yampaye ariko yatumye mbicyamamare ndayishimira ibintu byinshi cyane ubwo rero icyo gihe rero ngeze Mudende numva indirimbo bayishyizemo ako mbere ko bayishyiramo mbona banjyanye kuri stage ariko ibyo banjyanaga kuri stage nk'uko wenda amashusho bigaragaza abahanzi benshi barasaga kuri stage bakatujyana mu buryo bwo gukorera hamwe kugira ngo abaturage wanjye nago nari nzwi ariko indirimbo yo yabaye prinzaho ngewe ntazwi abandi bahanzi b'amasamba nkabona kuri stage nkabona ba Jules Sentore nkababona kuri stage nkabona ba Knowless nkababona kuri stage iruhande rwanjye nkavuga ati karabaye noneho noneho ariko ngewe nje nkumva ndishimye kuba ndi kuri stage bari kurimba kakarimbo kanjye kavuye mu ntara urumva ariko nkabona ibyamamare turi guperforminga hamwe nje nkumva biranshimije kabisa ni naho navuga ko abantu benshi batazindandambara kuko ntago nje nari nzwi ahubwo bambonaga ko ndandambara bazi ko ari amasamba bazi ko ari abasenderi nje icyo gihe nta muntu warunzi ahubwo najyaga kuri stage ndi kumwe n'abo bandi bahanzi ni gutyo indirimbo rero byaje kugenda warayiririmbye se uwo munsi uwo munsi nara performance inshuro umunani na performance ku kibuga cya Mudende inshuro umunani uyiririmba yisubiramo mbere nararirimbaga umuhanzi akajyaho bakongera bakangahura nyuma y'uwo muhanzi nkajyaho nkakubita undi muhanzi akajyaho nkongera nkagaruka nkakubita ewan nibwo gambe nani nandirimbye ahantu namwe muzarebe amashusho y'umudende mwokabyaramo na sinigeze ndirimba mu kabari ngo ndirimbire abantu icyo gihe wena ngo ndirimbire abantu vene ariko rebe ibihumbi n'ibihumbagize ibintu Imana ikora ndirimbye abantu ngewe ntashobora no gufata urutoki ngo mbare urumva riri icyo gihe ngewe numvisha ari insinzi kuko nari ngeze ahantu none ngewe nshaka ko narahara numvaga nabo umuhanzi wagarara imbere y'abantu bangana kuriya numvishe nyine ari ibintu nishimiye kugeza perezida none aje ubwo none mwumve ko Imana ibaho iyi Imana twumva abantu bavuga ko Imana ari igitangaza koko iyi Imana ukuntu ari igitangaza perezida yaje
mitanje woni higika kumoka bja mundi kumure bira kurieka. Rumba, nigi kandi kure bira kurieka. Rumba, stage ya president ibiri kure. No, stage ya bahanzi na ibiri kure. Ibiri kure yiwe. Perezida Saramenya Nsabimana Leonard wariwe wakuna ari kumva indirimbo nawe ariko nanjye sindamubona nawe nago turaburana icyo gihe ubwo nje ndi kumurebera he kuri ecran nk'imbere yanjye gutya His Excellency ariko agiye kuvuga diskuru abanyarwanda kuko icyo gihe nararirimbye kubera imana imbaraga z'imana nazanshoro zose namaze ndi kuperforming mudende kumba abaturage namaze kubakumveka indirimbo bayumvise indirimbo bamaze kuyumva amaze kwacengera mu matwi abaturage preza kimara kuvuga ati rubavu muraho abaturage bahita bakubita ndandambara nkuko amashagaraga bigaragaza bahita baririmba ndandambara bakimara kurimba ndandambara inshure ebyiri ubwo na preza ari kubitamo ari guta message mu matwi uko nabyitegerezaga ngiye kumva numva preza aravuze ati nanjye mbafite na yantera ubwo icyakora kimara kuvuga ngo nanjye mbafite na yantera ubwo ahantu narindi mbwo narwaye umutima numvishe nuwango njewe numvishe ari ibintu bidasanzwe na ari cyana koze si ko ndi kumva no kuri w'igihugu wenyine a prononce ku ndirimbo niki kintu nkoze mbona abahanzi bose barandebye abo ngo twahituye mbona abaturage bose bari kundeba abo abaturage banzi abaturage bari banza aho nyine bo mu gacacu ariko njewe ubwanje nahise nunamase ndavuga ati mwuka byaramwe mwumva ijwi rya perezida kuri ndandambara mva nyigisenyo mwugaheka mwe mwuka byaramwe urumva nabaye siripuri birumvikana nawe ubaye njewe nawe can you imagine njewe nago ndi mwanzi wa danjurenze indirimbo ndaje mudende numva His Excellency umukuru w'igihugu cy'u Rwanda ayivuzeho utinyitse ku isi wubashwe ku isi avuze ku gihangano cyanjye akoze disikuru yose yari ndandambara muzarebe amashusho y'irandirimbo njewe nawe simvuga ati nyagasani urakoze kuba ibintu bikoze ndatuza sinamenye n'igihe perezida agendeye icyo gihe ntabwo namenye igihe yagendeye nakubwiza ukuri sinahuye na ministre sinahuye n'abayobozi bagiye batandukana nabonaga ba Uwacu Julienne nabonaga ba Gatabazi nabonaga ba Fande abayobozi bagiye batandukana ntabwo nigeze menye igihe perezida agendeye ubwo njyewe akimara kugenda ijambo rya nyuma yavuze nibuka yaravuze ati dushaka twabyina iyo ndirimbo bahita bapurenga tujuru ndandambara song barayipurenga audio amashusho ifite na nisa ntamashusho iragira barayipurenga ndangije sinamenye ukuntu perezida agiye nabenaga kuri ekara gusa uburyo bahise bashyira abaturage ariko nahita bari kwita abaturage none ntabwo namenyeye His Excellency yagendeye ubwo nanjye icyo gihe ubuzima rero bwahise buhinduka ntangira kujya gusuza abahanzi bari kumbya ati congratulation kandi byabanje ari wowe ujya kubasaba amafoto batangira kumbwira ati congratulation musaza kabisa urabikoze ba intore twisenga ati congratulation abahanzi bakaze bati ayaya bya bintu burya birashoboka none ariko se nyine uwo munsi wa mbere kuri igihugu wamba barankarangiza kano kantu nange gusorezaho ubwo none bakimara kumbwira gutyo za congratulation ya modoka yanzanye ntago namenye niyo yagendeye imodoka yanzanye mudende zikuva mudende kugera ku muhanda hirya hirya ku muhanda ni kure byatari tena kuva mudende tena kuva kuri wa muhanda ukagira mu mujyi wa Gisenyi na masa unamaguru na masa nkangahera ni na masa menshi ni nk'atandatu bro imodoka urabizi imodoka ziba zaje harimo abantu buzuye nabuzuye ya modoka ngenda n'igitsi watashye n'amaguru ngenda n'amaguru bro wamaze amasanga ugeranyije se kuva kuri icyo kibuga ugera mu namaze amasaha 3 n'igice utana n'amaguru ane ndi kugenda kabisa watashye n'amaguru ndi gukataza kugira ngo ngere ku muhanda nongera ngeze ku muhanda tena nshaka imodoka iranyura naho ndayibura nongera mva ku muhanda ndagenda ngo nguya ngo nagere Gisenyi mu mujyi bwije cyane babita buzukuru bakandangiza ngenda nano ndi gukataza kubw'amahirwe nahuye n'umuyobozi w'umurenge wari wambonye mudende ariko naho duhuriye mahoko maze amasaha andi 3 ndi kugenda n'amaguru ubwo wamaze amasaha ari gutaha ndi gutaha icyo gihe ngeze kuri mahoko mpitamura na Gitifu ari mu modoka niho wanjyanye n'imodoka y'umukara ndebyibuka angeza mu mujyi wa Gisenyi nongera mva mu mujyi wa Gisenyi ngenda indi saha yo kungeza mu rugo ndakomanga ni amafaranga se wari ufite ngeze mu rugo n'umugore atangira kuntukagura
aranuka aranaba ariko suri kunuka ntiwabonye ibintu byabaye nta bintu byabaye wabonye uri kunuka watuje ko imana igiye gukora ibyayo nta bintu byabaye wabonye ubwo nigo nigo umugore yatangiye gutuza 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 ati president ari idirimbo yagera no kunuka abana ukona ni chamba mwana ariko nyine nahise ayahise anyakira ndaryama ndasinzira ntegereza iby'Imana yego umunsi wa mbere wararangiye ariko hari umuntu yibaza uriya munsi nyine umukuru w'igihugu avuga ku ndirimbo yego wiyumvise uti kuko uravuga uti nabuze amagambo ariko muri wowe wiyumva utumva ko ubuzima bugiye guhinduka umva ko indirimbo wahibikana imyaka irenga ibiri yose noneho igiye gutuma kariyeri yawe imenyekana bo ngiye uko niyumvishije nyine nakubye bwa mbere nakubye yuko nyine nemeye ko Imana ibaho nyine icyo cyambere nicyo cyambere nahise niyumvamo icya kabiri nahise nigira icyizere cyuko ubu none ngiye gutangira kariyeri yanjye y'umuzika neza noneho ntari kugira gutya ngiye gukora umuziki nka ndandambara noneho nahise nitwa ndandambara nitwaga Eco Speed ako nahise nitwa ndandambara Eco Speed wahindize iriya ndirimbo muri campaign hose arifashishijwe kugeza ku munsi wa nyuma w'amatora yego mu rugendo aho bageze mu ntara zitandukanye iyo nyine wayumvaga umukuru w'igihugu yifashisha nyine wahitaga byagufasha wibukaga iki kuri iyo myaka yose yatambutse uyandika uyikora kuri audio noneho bakayifasha mu matora kugeza ku munsi wa nyuma njyewe icyo niyumvaga ufete ntabwo nakoze indirimbo kugira ngo njyewe nishyuze FPR impa amafaranga njye nakoze indirimbo kugira ngo navuga ngo abanyarwanda basubizemo imbaraga donc itanga umusanzu mu kubaka abanyarwanda n'igihugu muri rusange ariko njyewe nk'uko ubimbajije njye uburyo njyewe nahise niyumva k'ubuzima igiye kubasaba kwanza kuko urumva igihangano ibihangano by'abahanzi bitunga ba nyirabyo ubwo nanjye nari nzi ko ibihangano byose nzakorana nyuma ndandambara bizantunga n'icyo gihangano kuko kizakomeza gukoresha kikantunga kandi koko ni nako byagenze mu mezi abiri ashize mwahuriye mu ntuza mu nama ya RPF nabwo yatangaje umukandida kuri icyo gatangaje umukandida wa FPR ariko nyuma hasohotse amafoto agaragaza yakiriye wowe n'abandi bahanzi barimo Marine Sano ba Jules Sentore n'abandi nyuma none tuza no kubona indirimbo mwasubiyemo byaje gute kugira ngo ndandambara ukorane n'abari abahanzi no kwisubira uko byaje kugenda rero birashoboka kuba njyewe nta mbaraga nari mfite zo guhamagara umburi muhanzi kuko nta bushobozi mfite bwo kugenda ngo nishyure Ariel Ways aze dusubiramo indirimbo yanjye nanyishyire kuri channel yanjye ahubwo nk'uko nakoze igihangano kigatanga umusaruro navuga ko njye n'uburyo nayikozemo nasanze bwaganiriweho none barabimbaza njyewe nyiri indirimbo bakubaza niba ushobora kwemera ko bagufasha bisanzwe urumva bahise bahita bambaza niba nshobora kwemera ko baza bashyiramo bagashyiramo amajwi yabo ntabwo nari kuzuyaza ndi igihangano nagikoreye umuryango ujye igikoresha kiriya gihangano ahantu hose hashoboka kugira ngo igikomeze gitange umusanzu mu kubaka igihugu bo njyewe rero ku ruhande rwanjye ntabwo nigeze mpamagara barabahanze ko nta bushobozi first of all nari mfite bwo guhamagara umuhanzi umwe bari batatu kugeza ku bahanzi batandatu barindwi njye navuga ko ahubwo FPR iri kunkorera iri kuma gift iri kunyitura ibyiza nakoze kugira ngo izina ryanjye rikomeze rizamuke urumva ntabwo bari kumpuzana bari abahanzi ngo bampe proposal n'indangiza ngo nyange kandi bagiye abahanzi bandusha izina bafite amazina aremereye ndanabashimira kwanza ngiye kuko nta nicyo nabonana nabahemba kuko baritanze baremera bashyira amajwi yabo bashyira brandi zabo ziremereye mu ndirimbo yanjye ngiye ndi no kubashimira cyane mu by'ukuri kuri kamera babyumve ndi kubashimira uburyo bitanze bakamfasha ntibanagure umuryango bakananyemerera icyo gihangano kikajya ku rubuga rwanjye rwa YouTube njyewe rero navuga ko ari ibyo RPF iri kunyitura none nkaba narakoze n'igihangano ndi kumwe n'abandi bahanzi bakomeye mu Rwanda kwisubiramo se mwashingiye ku magambo yanyu cyangwa buri muhanzi wese azanye amagambo ye hanyuma biruza hari benshi babyibajije sinzi mu bijyanye no kwisubiramo buri wese hari text ye yagize cyangwa RPF yabafashe kugira ngo buri niba ari Ishkevin agire text ye niba ari Muyango agire text byahinze tubivuga ngo indirimbo mu isubiramo indirimbo ubundi isanzwe hari
original isanzwe yari kugira ngo baririmbe ari amagambo ukuntu byagenze muri recordi indirimbo yamanje kugorana yamanje kugora abahanzi bitewe n'ijwi arimbe bitewe bite n'uburyo nyiririmba kwanza buragoranye bitewe ne naririyajwe amagambo rero ari muri version ya kabiri hari version ya mbere iririmba yarinze Perezida Kagame arimo n'amagambo y'amatora ashishikariza abanyarwanda kuzatora Perezida ari nawe yakoreshejwe mudende hari n'indi ya kabiri yaririmbye kuri Stade Amahoro agiye kurahira irimo amagambo ari mu budasaho cyarugendo ingabo zacu n'inkota y'amagambo atake igihugu iyo ni version ya kabiri iyo version ya kabiri rero ni yabo bahanzi bagendiyeho yari amagambo yose mwumva yari muri version ya kabiri ubwo uko byaje kugenda nagiye ndikodinga indirimbo yose ko yakabaye ubwo ndi bushye kwa Bobo Pro Pastor Pino wayirangije neza indirimbo yose narayikodinze uko yakabaye noneho babahanzi bakaza bakagabana igitero baraza umwe akaza agasubiramo bya bindi naririmbye ngirijirwa ijwi ryanjye bakarikuramo kugira ngo bitaza kugorana no gutinda mu buryo bwa record gutyo gutyo indirimbo irarangira usibye umuhanzi wenyine umwe w'umuraperi witwa Ish Kevin niwe wirefeye kuri beat aragenda andika amagambo ahuye neza na message ibyo nawe wari wari yego aragenda ariko mbikora se mwarahinduye cyane si andi magambo andi mashya wongiyemo nyine byumvikana katarasanzwe amagambo yahinduyemo muri kora se kuri version ya kabiri mwaririmbye gute muri kuri version ya kabiri twarimbye yarinze Kagame ambere twahimbaga yarinze Kagame zani numva twahinduye byinshi urumva akantu ko nyine kararemereye ikindi cya kabiri twahinduye navuze version ya kabiri nyine muri chorus muririmba gute muri chorus uko turirimba n'uburyo mpamagara abaririmbyi twahuriye hamwe dukora icyo bita mass choir muvuga ngo iki rero twarimbye na ntambara ntera ubwoba yarinze Kagame none nge nkajya ntera nkavuga ati mwitondere ibyuma inzinga zitabatwika nako kandi insinga inzinga ni insinga yavwala ubwo ako kantu uvuze ngo muraririmba ko kada ko uwo kagenda wongeraho andi magambo nge ndirimba ko kantu mwitondere ibyuma aho banze bagahita bari ndandambara bagahita bikiriza nyine ikorasi nkongera nkavuga ati insinga zitabatwika nako kantu gashyashya kiyongereyemo muri korasi urumvikanisha iki umuntu abyumvise yavuga urashaka kuvuga iki insinga zitabatwika urabwira nde muri korasi washaka kumvikanisha mbongewe uyandikira korasi njyewe tujuru nk'uko njyewe indirimbo ndayizi nzi tekinike yayo ukuntu ikoze njye icyo nshaka kumvikanisha aho ngaho icya mbere muri uno mwaka wa 2024 nta muntu utazi amagambo bari gutera ku Rwanda muri iki gihe haba muri iyo za Kongo na hehe n'abanyamahanga izo za Burayi njye icyo nashaka kugira ngo mvuge ibyo ngo mwitondere ibyuma nashaka kuvuga ni inkotanyi ndabora ibyuma mvuga ni ingabo z'u Rwanda ni RDF nizo nibyo nibo niti ibyuma mu buryo bukomeye ubwo mbese ni nko gutangaga gasopo ni nko kubabwira ati RDF ni ibyuma mwitondere ibyo byuma insinga zitabatwika insinga zabo ni ibikoresho bafite imbunda nabati rero byose hamwe bigashaka kuvuga ko abantu bashaka gutera u Rwanda bitondere ibyo byuma insinga zabo zitabatwika kuko ibyo bari gutekerezana ntago bazi ibyo barimo kwa meza abantu bashaka gutera u Rwanda nibagende gake kuko ibyo barimo ntabwo bazi yego ariko kuri uriya munsi nibwo mwaramukanyije irabwo amafoto yagiye hanze hari foto yawe nabonye hari foto nabonye Arene Sano hariyo nabonye Jire wowe agusuhuza wiyumvise ute yakubwiye iki kuri uriya munsi mbese uriya munsi wawe usobanura gute njyewe ikintu cya mbere nkimara kumenya ko Dabolo ndajya gusuhuzanya na Perezida numvise ari ibintu bidasanzwe kabisa numvise ari noneho hari indi ntambwe ngiye gutera nyine mu muziki wanjye noneho ikintu numvise meze neza noneho njya kwakira umukuru w'igihugu ariko hari n'amagambo yambajije ni ibanga njye ibintu byo mu ndirimbo ndandambara njye nta banga bibamo ni ibintu abanyarwanda bagomba kumenya kandi nkabisobanura neza njye yambajije kuko urumva nani amaze gupafominga mwabonye uburyo nakubitaga amavi hasi nkazamuka hejuru nakubita amavi hasi nkazamuka hejuru imbere yari kundeba kabisa ubwo rero nyuma yaho yarambajije ati imbaraga unyeretse
ubundi turi kumwe cyangwa gusoza se hari foto yasohotse gusoza cyangwa yibaje imbere n'imbere n'imbere byaranabyo abantu ntabyo babonye eh ndamubwira ati ngiye nditeguye ariko musubiza mu rurimi rw'ikigoyi muri rwa rurimi rwanje rwa kavu ndamusubiza ati akimbaza mbese uriteguye ngo tujyane urumva naye ndamubwira ati ewan mubyeyi wangabiye guri ya munzi nzaza niteguye kandi nzaza nisize nzenda inzenda uravuga urusenda ubu nyine nzaza nisize urusenda bigumvikanisha ko nzaza mfite nkoresha imbaraga zanje zose kugezaho muhe nzamuhesha insinzi nyine namubwiye ko nzatuza muhesheje insinzi ko numukadida wanje nanye nzaba ndi mu rundi rugamba azaba ari mu rugamba rwo kwiyamamaza nanje n'umuhanzi nka ndandambara nzaba ndi mu rugamba rwanje nzaza nisize nyine inzenda ibitunguru bya onyo ibintu byose nzashobora kwisiga kugira ngo nkoreshe imbaraga zanje zose kugira ngo muheshe insinzi mu buryo bwa gihanzi niko namusubije ko nzaza nisize inzenda mfite imbaraga nisize n'inzenda niko namusubije kabisa ariko haramaga mwavuganye mwaraganire ariko noneho nyuma nyine akuramutse agukora mu ntoki ni ijambo rimwe twavuganye akimara kunkora mu ntoki njya kimara kunkora mu ntoki navuze ijambo ndandambara na waransubiza ati ndandambara ahita akomeza asuza abandi bahanze uriya munsi wowe ufashe ute kuri wowe urugendo rwawe rw'ubuzima buri wese abayifuza guha n'umukuru w'igihugu abayifuza kuba baganira uriya munsi wiyumvise nabyo umuyobozi wamuje nawe wambwiye ko ndifotozaga na perezida n'abati ibintu nkoreye nanubu iryo jambo rarize ntabwo ndamuvuga izina uwo muntu ibintu mu nkoreye iri juru ninshake mfe bajye kumpamba kuko nkoze mbese ngeze ku kintu ntigeze ntekereza ko nakigira nuvuga ngo gukora mu biganza bya perezida sinakubwira ngo mbese afete nge uko nabisobanura ku giti cyanjye hari igisenyi turabanza benshi daboro uwabihakana ngewe ubuntu ndi umwami w'umuziki wo ku gisenyi ariko ikigaragara iriya ntambwe nateye ngewe navuga ko kugeza iyi saha n'umuntu wese wabibona ndandambara iko speed Nsabimana Leonard nyoboye umuziki wo ku gisenyi kabisa uratashye kuri uriya munsi famiye madamu bakubwiye iki ndatashye madamu arambwira ati ebane noneho kabisa ndemeye nanjye ati rero ku cyumweru tujye gusenga kuko Imana irabikoze nari maze imyaka najya mu rusengero singiye gukubeshya tujya gusenga kabisa dushima Imana ko nyine ikoze ibishoboka byose aka kabugo kanjye ndi kuba pepeza karakoze mu kiganza cy'umusaza badushima Imana nyine urumva genda ngura n'akawunga twari tumaze n'igihe tutagura n'agastoke mu nzu urumva tugura akawunga umuceri wumva stoke nyine y'ibiryo yuzura mu nzu turishima tunywa agafanta n'abana n'umugore hanyuma papa nawe ateza ati zaniyo foto rwose ugeze aha ngaha mu rugo iwanjye ubu papa asigaye atumira abantu kubera ariya foto ndi gukora mu kiganza cyangwa mu rugo wabaye nk'ahantu bakora ubukerarugendo tugana ku musozo indirimbo remix yagiye hanze kampeni ziratangira mu minsi iri imbere umukuru w'igihugu yarakubaje ati uriteguye amubwira ati nditeguye witeguye ute rero wenda ku makuru ufite indirimbo zawe ugiye performinga uri kumwe n'abari abahanzi cyangwa tushobora kuzajya tubona viziyo ya mbere ari wowe uyiririmba uburyo niteguye njyewe navuga ko uburyo bwose umuryango wanjye wa FPR Inkotanyi witeguye ndandambara nditeguye ndamutse iperfominzwe mfatanyije n'abari abahanzi abyishimira kuko bizatanga image cyangwa se bizatanga ikimenyetso cy'ubumwe bw'abanyarwanda gukorera hamwe ko arizo mbaraga z'abanyarwanda ubwo rero ndamutse mperfominze muri campaign iriya ndirimbo ndandambara ndi kumwe n'abari abahanzi ni ikimenyetso kizahamya ubumwe bw'abanyarwanda kandi gukorera hamwe n'izo mbaraga zacu kandi nanjye nifuza yuko bari abahanzi twazajya dufatanya muri iriya ndirimbo ndandambara nawe tugaperfominga turi kumwe kugira ngo dutange imbaraga kurusha uko byagenze 2017 ushingiye aho Imana yagukubiye uri umuhamya w'uko ikura ku cyavu yewe nemera ko Imana ibaho ko kera ntago nemeraga ko iba ariko 2024 nk'uko nagiye mbyandika nkimara gusuza perezida nemera ko Imana ibaho kabisa Imana irakora kabisa Imana irakora pe yego turasoje nuwe butumwa bukuri ku mutima wawe ushaka kugeza ku rubyiruko cyangwa se kuri wowe nyine icyo wumva kikuri ku mutima ushaka kugira abantu icyo nkeneye kubwira abantu nihuse ndashimira
umuryango wa FPL inkotanyi kuba warangira icyizere ngaba ndi mu bantu bagiye kwamaza mu kandida wayo kuri inshuro bwa kabiri. Ikindi nabwira nuko nabwira abanyarwanda bakazumva ibihangano byanjye nagiye nkora nyuma ndandambara bangirira icyizere ko ngiye gukora umuziki mu buryo bwa professionnel mu bushobozi bwanjye mfite nubwo ntarabona umuntu wamfasha ariko nzajya ngerageza mu gihe ntari namubona. Ikindi nababwira nabwira urubyiruko bagira umutima wo gukunda igihugu ariko kandi nkuko Perezida wa Repubulika agenda bidukangurira hari abantu bakivuga nabi igihugu cyacu no gusebya ubuyobozi bw'u Rwanda bakoreshe social media babasubize kuko abo kubasubiza nitwegera urubyiruko tugafata uwo mwanya tugasubiza abarwanya igihugu cyacu kugira ngo tugaragaze ukuri kuko abanyarwanda nitwe tuzi ukuri kw'amateka y'igihugu cyacu. Murakoze cyane. Yes, tuganye ku musozo twari kumwe na Simon Leonard ayika besha muzinga ndandambara indirimbo ye yaramamaye kuva mu matora yo muri 2017 n'ubu noneho bamaze kwisubira amafatanyije n'abandi bahanzi barimo ba Jeresonore barimo Mani Marte barimo Aline Sano barimo Muyango Jean-Marie barimo na Ish Kevin na Lil Ways. Ni indirimbo iri hanze yashyize kuri platform ze zitandukanye n'indirimbo zifasha muri campaign mu minsi iri imbere. Ndandambara reka tugushimire ku mwanya watugeneye twizeye ko n'ubutaha ntitugukenera tuzakubona. Murakoze cyane ndabashimiye.